Kimwe cya kandi cy'ikinyejana niyo myaka uyu mukobwa yujuje tariki ya gatanu kamena uyu mwaka Mugemana Yvonne umuhanzikazi uvuga ko umuziki watangiriye muri korali y'umuryango akomokamo ntibyasinzira kugeza mwaka w'2010 ubwo yinjiraga bwa mbere muri studio ariko akora indirimbo ye bwa mbere mu mwaka w'2012 kugaragara kwa mbere na mbere ngenje nk'umuhanzikazi byari muri 2012 ndumva aribwo natangiranye nkorana na Riderman mu bisumizi ariko sibwo bwa mbere nagiye kuri mikoro ngo ndirimbe hari igihe kindi muri 2010 nigeze rimwe kuba fasha umuntu wari umu rapper muririmbira muri Karasi we iyo ndirimbo ikaba yarimo na Riderman donc aho ngaho niho nayise yahise amenyera ko uwo muntu yitwa Newman ya ntabwo banza tarakomeje umuziki nawe yakoraga hip hop so twahuriyemo gutyo then nyuma nanjye nza gutangira umuziki wanjye Queen Cha wemeza ko gukora umuziki uri umukobwa bitashoborwa na buri mwari nawe ngo yagiye ahura n'ibibazo ibigeragezo ariko akabinyuramo kubihuza n'ishuri nabyo ngo nta munyenga na mukeya yabibonagamo nigaga ibutare muri kaminuza harimwe kandi muri exam ari nka mfite amakati imwe nka mfite amatepe yo gukora ubundi nka mfite agakonsa ngomba kuza kuririmba ngo kuko ndi gu promoting umuziki wanje so ugasanga rero nkagira nkavuga se ibintu ko mbona ari ibintu bikomeye cyane ariko nyuma nza kusanga bikwiye ishuri kandi nk'umurage w'ababyeyi b'abanyarwanda bakunze gushyira imbere mu guha abana babo nta washidikanya ku mpungenge bagirira binjira mu muziki Queen Cha yanatangiye umuziki sumubyara nta nakanuna bifiteho abanyarwanda n'ababyeyi bariraringa cyane cyangwa se n'ababyeyi bibanda cyane ku masomo cyangwa se ku mashuri ku bana babo se utangira umuziki wawe ntago nk'umubyeyi wawe yavuze ati ibi bintu utangiye rwose ni uratanye ntabwo ngoma kubikwemerera ngo kubuze ngiye naratangiye hashira iminsi yumva ngo indirimbo y'umukobwa ati ntago bibaho ariko nyuma byaje kugera aho arabyumva kuko yahise agira inquietude yuko ntazakomeza kwiga yavuze ati ibi bintu umuntu bigiyemo ko mbona bahita babijyamo cyane azakomeza ajya ibutare donc niyo inquietude yagize ariko ndamubwira nti ibintu bibiri bitandukanye music ni passion mfite talent wenda ndashaka kubikora ariko nanone kwiga ntago ari ikintu umuntu yasimbuza ikintu icyo ari cyo cyose bwa mbere biramugora kubyumva ariko nyuma aza kubona ko mfite courage en tout cas mu kwiga abona ko nta kintu na kimwe gihinduka ahita abona ko nzi ibyo ndimo kandi nubwo uyu mukobwa ariko akubwira ko akunda umuziki kandi azapfata uvuyemo aguhakanira ko atawuraga umwana we kandi akabigusubiza inkuzi byinshi bibi yawubonyemo oya ntago nahita mfa ku byaterwa na karakteri yiwe nuko mbona yitwara mu buzima busanzwe uko mbona handling ibibazo aba yari umuntu ufite umutima woroshye mwana hirwa donc afite umutima woroshye ntabwo namugira inama yo kujyamo abona iterambere ry'umuziki wo mu Rwanda rigaragara kuko ugenda bigarurira imitima ya benshi ikintu abona nk'inzira iharuye kuba utangira ubu ngubu umukobwa kandi wamenyekanye by'igihe kirekire akundana n'umusore w'umu DJ nyuma bakaza kudakomeza kumva ibintu kimwe ku ngingo y'urukundo rwa babiri avuga ko umusore uzisanga yongeye kumutereta yewe bakaba abana
hari ibyo agomba kuza yiteguye. Sinzi niba azaza atabizi, ariko hari mu muziki ari kuntu umuntu abaho. Hari n'igihe rimwe na rimwe turara amajoro bitewe n'ako kazi dukora. Nk'icyo kintu yakaba yakize. Ama concert iki donc ntago navuga ko lifestyle yacu ifite ahihuriye n'izina lifestyle zisanzwe z'abakobwa. Gusa ikintu cy'ambere ubundi navuga cy'ambere n'ukwizerana. Queen Cha ufata Perezida Kagame nk'umuntu udasanzwe kubw'icyubahiro ahabwa n'isi yose ngo bahuye hari icyo yamwibariza. Donc nkanjye ukingana gutya namubaza ikintu nsabwa kuzakora mu minsi mu myaka yange iri imbere yose kugira ngo nibura nzagira iyo personalité. Donc urabizi afite personalité umuntu wese uvuze Perezida w'u Rwanda umenya kuvuza umuntu atsuko bavuga ngo ni u Rwanda ni igihugu gikize kurusha ibindi, ariko ugasanga Perezida wacu arubashywe cyane bidasanzwe. Donc namubaza kuri icyo kintu cya personalité ukuntu umuntu usibye no kuba bavuga ngo ni ukuntu umuperezida no mu buzima busanzwe muri sosiyete ukuntu umuntu akora kugira ngo agire personalité isa naho yihariye kandi igaragarira buri muntu wese ko ari nziza cyane. Uyu muhanzikazi warangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza yize ibijyanye n'ibinyabuzima bw'inyamaswa. Indirimbo yiheruka mu mashusho yayise Alone. Yeah, well.